ubucabana rw'umunsi rw'uno nagahuma muno ni kumushinja cya uyu musirikare waje mu kiko rw'ibanze rwa gisivile nkuru ngo yaje gukora miki arashinjwa iki tururuburana dute Okay mbere na mbere ndo njya ngushimira cyane nyakwa president w'urukiko kuba mumpaye umwanya mbanza no kubisegura kuba twazanye umusirikare mu rukiko rwa gisivile bitewe n'uburemere bw'icyaha nago twakomeza kubembereza umuntu ngo n'uko ari umusirikare tutamuburanya cyangwa se ngo tumushinje ibyaha kugira ngo bikemuke abere n'abandi rugero sibyo icya mbere dushinja uyu musirikare w'umunyabyange rwose biranambabaza kuba uyu muntu ari umusirikare kuko rwose ningirwa amasirikare nuko mu ijoro ryo kwa gatandatu twakira yakoze amakosa akomeye cyane yo kurasira umuntu mu kabari nyuma yuko bapfuye indaya ni umusirikare uvuye kuri mission araza mu ijoro rya mbere akihagera ikintu yakoze ni ukurasa umuntu nyakwa perezida w'urukiko rero nkuko itegeko nshinga rya Repubulika ribitangaza nkaba nifuza ko uyu musirikare yakatirwa igifungo kiri hagati y'imyaka 35 kugeza kuri 40 ni hazabu ya miliyoni 6 kugeza kuri miliyoni 10 zindi kiza kababara kandi rwose nyakwa perezida w'urukiko umbabarire unyumve kuko ndahangayitse cyane kandi ni ikibazo gihangayikishije n'abanyarwanda bose murakoze urakoze ba wicaye hanyuma ku ruhande rw'unganira uyu musirikare wakoze amahano murabivuga iki murakoze cyane perezida w'urukiko ariko mbere na mbere mbanje kwisegura nerekana ko hano hantu habayemo n'ikintu cyo gusuzugura ndetse n'agasuzuguro kenshi Sergeant Ipozo muri kureba hangaha yarwaniye igihugu yagiye kuma mission menshi cyane yagiye akora imirimo ifitiye igihugu akamaro ndetse n'abaturage muri rusange ntago ndi kumva ukuntu umushinja cyangwa nk'uyu nguyu yakwifata akaza kuzana umusirikare nk'uyu nguyu mu rukiko rwa gisivile icyo ni ikintu cya mbere nge ntemeranya icya kabiri Sergeant Ipozo muri kureba hangaha ashobora kuba yanakora ikintu cyo kuba yarasa umuntu ariko batozwa kurasa aduye gusa ntago rirafata umuturage acunga ngo nangiza ajye kumurasa bityo kintu rwose kivemo aho ngaho mvuga yuko sergeant wanjye ararengana bo murakoze ku ruhande rw'unganira umusirikare mbo ngira ngo tuvuye mu makuru tugeze mu mwanya w'ibimenyetso dukeneye muri uru rukiko rwacu ibimenyetso nibyo bigiye gukora tudatinze rero duhere ku ruhande rw'umushinja cyaha twereke ibimenyetso reka ngusimire cyane nyakwa president w'urukiko kwa wongeye kumpa umwanya kugira ngo uyu mugabo ngaragaza amabi amahano n'ubugome bw'indengakamere bugenda bimuranga ikintu cya mbere ndahera kuri uyu mugabo gitwa ngari kumushinjura aravuga ngo ni umuntu wakoze ngo mission ingo operation ngo nibiki birababaje kubona umuntu nk'uwo nguwo gitwa ngo yakoze mission ari we muntu uza karasa abantu mu kabari ariko se njya kuba president w'urukiko uyu muntu ushinje ibimenyetso atabifite atanabigaragaza uramushinje ibyo bimenyetso byose wari uhari yarashe bene wanyu yaracuso wanyu president w'urukiko nibajya batanga ibimenyetso bajya batanga ibimenyetso bifatika ubu se nk'abagurutse ndwaye ijambo ariko rero nikubwire mumbabare mungize no mugabo urumva ibintu atangiye kumvugira mu nge se nigeze nkuvugiramo president w'urukiko tujye dutanga ibimenyetso bifatika sibyo hapana guteranya iteranya utuntu twe tugingaginga turi aho ngaho ushaka gukirishamo sergeant wanjye aho ngaho icari icari komeza rata urakoze rwose nyakwa president w'urukiko unitegeze rwose umuntu gushinjura nta shuri nta kintu cyitegekazi ariko uyuvuga ngo nta mategeko nzi wantangiye minerivare niganye nawe twatuye muri karitsi imwe umwarimu wangishije muri aziranye yari so wanyu ngaho nese ubundi ngende ngo gutangira minerivare uri mwiranga muntu yanjye uri mwiranga muntu yanjye tujye dutanga ibimenyetso bifatika nyakwa president w'urukiko muracyari kunsuzuguza n'ubundi urukiko rw'abasivile n'ukungu kumukora ariko singe wa mugabo uratanga ibimenyetso cyo zinga twahere kuri ngungu ngatanga ibimenyetso uraza kuvuganya uri kuvuga indwaye ijambo ba wicaye komeza rata ikintu cyambere rero impamvu ngewe uyu mugabo w'umusirikare w'umusagent musabira kuba yafungwa ngewe ndavuga ko tugende ku itegeko rya Repubulika ingingo 25 akarongo 27 yashyizwe 2003 kongera kuvuga 2011 uyu mugabo ndamusabira gufungwa kubera kurasa umuntu kandi bapfuye igikorwa kidafitiye akamaro igihugu perezida w'urukiko ndabihakanye cyane ibyo byaha byose bamushinja rwose ndabihakanye kandi ukomeza kunyizana ingingo zidashingaho ngaho ngiye nshobora kuza no kukurasa na kubomora kutagira ngo ngende ndamba ndahanga nkinakina ngaho wamwumvise ngo niyo gahunda afite akusaba mwavuka ko twahaye umushinja cyangwa ari gutanga imenyetso wuko buri kuzana itera bwo bano mu rukiko icara vuba vuba komeza rata nyakwa rero perezida w'urukiko ngiye nkomeje nkasoza ikintu cyanjye ngiye ndi kuvuga cyose ingingo zanjye ni gutanga facts ni gutanga nuko uyu mugabo ibyo byo kwangwa ngo yagiye muri Central Africa nibiki nibyo usanga yarimo ari kwitwaza ajye guhatana indaya n'undi muntu usanzwe w'umusipire bapfuye ndaya abararakaye abaragiye yikojeje ahantu hari ari intwaro abarayizanye abarashe umusivile w'inzira karengane kandi mwe bavuga ngo haduye n'ese umusivile ni haduye ibyo bintu nabyo nyakuba perezida w'urukiko mu bitekerezo kuko nahanga turi ushobora kumva arashe umuntu nawe avuze ngo ni haduye reka ngushimire cyane hanyuma wunganira umusirikare urabivuga iki murakoze perezida w'urukiko ariko icya mbere mbere ko ntanga ibimenyetso ngiye ndabanza kubabwira yuko icya mbere kuburanira mu rukiko rw'abasivile ntago byemewe
nta nubwo bishoboka ntabwo byanakunda kuko icya mbere nk'uyu musivile urahangana urimo uraburana agusanga gushinja umusirikare wanjye anga wowe ibintu by'ingwano ubundi urabizi aha wabumvise cyo kwa president urukiko nuko batangira bajya gukwepa rwose ibimenyetso byose baratangira ngo sinzinga bikingize ni inkingo ngo izini inkingo ngo za gisivile ngo ntibaza mara abasirikare ahantu hose bakora icyaha icyaha ari icyaha okay nago turi ngo ni turi bugucika none uraza ro kurwana waza gufatana mu mashatanga kandi uyu mugiinga bibaye ngombwa kwararwana we akuzi ko mwibonye president urukiko ndagira ngo ngusabe none runo rukiko mu munaretse kuburana twanze umuhereze teri n'uyu mushenzi banze mwereke ifunze twahawe ko umva ngubwire wa mwavuka twakubiye gutanga ibimenyetso apande kwiya muno mushinja cya ubundi wari kuvuga rindo wagwa ijambo tanga ibimenyetso nawe nyako wa president urukiko ikintu cyamene cyaka no kubanza kwiyama ndetse no guhakana nuko uyu mugabo iri pete rya sergeant ndari mwambuye ndari hakanye ntari rya fite kwanza guhera ubu ntari rya fite urari mwambura nkande ndari mwambuye cyo cyo kibazo cyo kuburanira mu basivile anga umusivile arakura umusirikare guta mapete wowe yamushyizeho wabyumvise ngiye ikintu cyano kukubwira ibintu by'impeta z'ubutwari n'amapete yose babyambura ariko siko ngo ariko kusaku ariko usaba mushinje cyo wabaye kuyu mugabo twamwemye n'umwavoka kare ariko uzana amagambo menshi kubuye kuvuga tutamaye ijambo n'aho uri kuvuga ndo kwa ijambo wakice nyakuba wa president w'urukiko waba mwanje mukaduhatera ingi nkabanze nkarwana n'uwo musivile umva nkubwire nawe rero wa mwavoka ko niba ushaka kurwana hano waje mu rukiko rwibanze rwaje kuburanisha uno munyabyaha w'umusirikare waje kuburana turi kurukumvikana nanjye tanga ibimenyetso ariko ayo magambo yawe iyi ntaga iringi waje mu aha reka nicyo cyo n'utaracece kandi ndagucicikeje ingumi we mugiinga n'ose ukeka ko nanjye nakubomora ariko sha sindi wawe hanyuma njye ndi wawe ndakubomora umva mwavoka twakubwiye gutanga ibimenyetso ukareka kwiyama n'uwo mushinja cyane urwo guko tutamaje urongera guhaguruka mana y'irwanda ukavuga tutagwa ijambo urubanza rwe turusuka mu direct turikumvikana nawe kandi niba wananiwe gutanga ibimenyetso wicara ubitubwire president w'urukiko ubundi kwanze ino mbesine irasa nkaho ifite ibimenyetso byinshi kundusha banza utanga ibyabona nonge uze kumereza umunyuma kandi wenda ndaza kukwereka ifunzo nicyanze gitange ibimenyetso cyara kiginga banza utanga ibimenyetso nyako wa president w'urukiko rero rwose ntakubahotse pe ibimenyetso biri kunsaba already ngiye namaze kubitanga ahubwo uyu mugabo uri kugenda kwepa yakaba yariwe uhabwa umwanya akatugeza ibimenyetso afite kuko rwose ngiye byanjye byose nabitanze ingingo zose nazitanze murakoze cyane ok wowe wabitanze yasoje ongera udereze ibimenyetso ujya vuba vuba ok murakoze cyane kongera kumereza ijambo ariko ngiye runo rukiko n'ubundi ndacyaruca amazi kubera ukuntu abasivile rwose muri kuburanisha nabi uru rukiko numva twarusubika kuzarujyana mu bya gisirikare twakubwiye gutanga ibimenyetso ariko nuko ni iki cyacyahereye ok sawa Sergeant tegera hano hino rata. Leba sergeant uraho ngaho. Bona ko ari umusirikare uberewe rwose. Kwa fe discipline ibintu byose. Aha, wabumvise? Urajye kuvanga umusergeant mu n'umusirikare ngaraberewe. Ni umusirikare cyane umufashionist. Gusize ngo kwa fe ngo ibiki ngaraberewe. Nta soni. Ako nkinjajwe umushinja cyaje birivuga indi yaha ijambo. Kandi akureka baguhonde kumeza rata. President w'urukiko. Nakubwiye ngo abasirikare nta kuno baba batitonze. Umva nkubwiye. Avuka niyo umugera kuvuga agatsunutse ubugamba no hejuru yanjye muhite mugihonda ngo nyako wa president urukiko nge na kemera ntaziru kuri kwanjye ntago nge wavuga ubusa ndi kukumva ngo nge ntuze ngo mberereke ntago bishoboka ngo uzibaho ngo utwumva nge president urukiko nubona nza nge kumanyura ino ngigira ntuze kugira ngo nibindi bindi mba nihanganye pe gabanya mayi gabanya sergeant ikizakubwira abantu dafite imenyeri ariko se ubuni iki kigabo cyangwa uravuga gato yakabarasa wazi byo sergeant mukanyunza niribuye urongeye kuvuga ndakubomora icyo gitwono n'unkoresheje ibuye president urukiko munyanga neka dutanga ibimenyetso Sergeant. Ibintu ugiye kuvugira hanga uremera ko arukuri? Ndabyemera ko arukuri. Uremeza yuko ibintu ushobora kuvugira hanga bishobora kugukurikirana ku buryo byanagufungisha. Ibyo ndabizi mu gisirikare byo dutozwa. Kandi ndabizi ko mu bintu twarahiriye ari kuvugisha ukuri. Mujye mureke iyo mitwe basha, mujye mureke iyo mitwe. Ibyo bintu bikuza ibyo bintu byo kuza mwitwarisha ngo sinzi ngo ndarahiye ngo twabonye abateka mitwe benshi nuko bose batangira. Abateka mitwe bose bazabarahira ngo sinzi ngo amategeko azambane ibyo ni imitwe. Urabizi ndabona kumvikana nawe bigoranye injajwa y'umushinja cyaha yakuba president w'urukiko ngiye mbaye nisigwe pe uyu mugabo nje kumumanya kiragi twonkoresheje buye ntimuze kumburanye mbaye nisegwe sizi n'umuntu wagize ubushinja cyaha buretse nzishamangane nawe munono mutanga ibimenyetso sergeant yes sir ndabizi neza ko icyo gihe koko wari umaze iminsi mikeya uvuye ku mission siko bimeze yes sir nk'umuntu uvuye kuri mission ako kantu kumve neza president w'urukiko hari ukuntu nyine aba wenda akiranga naruhuke mu mutwe none yako kugize mu ngapfu mu president w'urukiko president w'urukiko ngiye no ngiye ndiseguye mukanye buye ryanye niriza gukora akazi muze kubyumva wo yinjajwa akanye fata umuntu ngaho vuga turi okay uremera yuko akukabari wakagezemo ndabyemera cyane rwose wakagezemo akagezemo uko kurasana uremera yuko wakugize mu ruhare nakugize mu ruhare kuko nane kundwa ne nago mbyemera byagenze bite kuko ngiye nago nabona umuntu ahungabanya umutekano w'igihugu
Muricare ndebe mu buhe buryo rero yahungabanyije umutekano w'igihugu mu buhe buryo Njewe narahageze nk'umuntu urufite inshuti nyinshi nabwirana nk'umuntu uvuye muri misiyo maze imyaka 3 utari mu gihugu Ongera ufite nagafaranga leta yari yampembye cyane urumva Ndavuga rero kampamagara inshuti zanje zize nzigurira gacupa mu kugeraho ngaho nibwiyo ndaya yahageze iziri gutera hejuru ngo bayishyure Perezida w'urukiko ako kantu kumve indaya yaraje muri ako kanya isanga umusirikare ameze neza afite amafaranga kuva ku mission akomeza ni ukuvuga ngo ubwo rero mission yo komereza mu ndaya siho ngaho komisarata nyakuba wa perezida w'urukiko ngewe urukiko sindi bugumeze kuruburana mu gihe nkiburanishwa nabashinja cyaha banza wikomereze bihorere buri wabo turamukubitubuye mu nkumuro nyuma yaho ngaho rero nubwo ari yakomeje kumbeshyira ngacicika urabona dutozwa discipline cyane cyane kabisa yakomeje kumbeshyira ngo ngiye nagiye kugura indaya umusirikare muzima sergeant iyo ndaya yaje kuraswa n'iki rero Iyo ndaya rero kumubwire kugira ngo nze bizewe kurangira irashwe kuko nawo twa tubifite muri gahunda kwirasa nakunwa abone umuntu ari gufata icupa ari gukubita mugenzi washaka kumwica muri make wibuka ko barahiye kurinda igihugu n'ubusugire bwacyo yego aha birangira wirwanyo urebere ntago warebere inshuti zawe kamwe muziri gupfa aha ikindi kandi mvuga ugishyira mu byo tugomba kuburana uyu munsi nge ntago numva ukuntu injiji y'umushinja cyaha Igimbwe ngiza kumumbura amapeti yanjye. We, umva ngubwire nawe. Wabumvise bose ni kimwe. Bose bahunga wowe se wowe uravuga mu biki? Sergeant Pazo nawe umubwire. Amapeti mu mburaka kanyu uri mu kiko. Ki wayazwa? Nyako nande kunyako na basakaje bibanje. Kibongaho. Ibyo bintu byo kuzana discipline mu kiko hano nabyo urabihanirwa turabyonje kuri case yawe. Uri kubyumva neza? Icazwa hariya. Murakoze kubgaka kanya. Kubwo kubano harimo incyanutsi n'incyomutsi mudashobora guhana ijambo reba nk'injajwe y'umushinja cya reba n'injajwe y'umwavukano muri kwiyamana n'abasabye ibimenyetso sibyo nababwiye gusa rero nta magambo mfitanye na mubanze mu nyumve neza wiriye aka kanya kuri umwe munota nta buhamya bwanyu nshaka ntacyo cyo narya amagambo ryanyu nshaka nkeneye ko hano muza n'abantu bo batanga buhamya babizi neza dore kuri uwo mushinja cya ufite ubugambo bwishye cyane zana umutanga buhamya wari uri muri ako kabari neza ubizi neza ko yarahari Aha reka musimire cyane nyakobaho perezida w'urukiko kuba umaye uyu mwanya kugira ngo nzane umutanga buhamya n'umugabo banyure wundi make ku mateka y'ininyanga mugayo n'inyanga mugayo n'umugabo uzwi nk'intangarugero muri no mudugudu wacu ndetse muri ikarikiye yacu kuva na kera mu mateka turamuzi cyane tambuka gitore rero uyu mugabo yarari kumwe n'uyu musirikare n'ingirwa musirikare rwose nge nago nemera ko ari musirikare muri iryo joro arasa umuntu uyu mugabo bari basangiye icupa ndetse nahabere igikorwa yarahari kuva gitangiye kugera ku musozo wa mugabo utangira utubwira uburyo byagenze muri make bataza no kugira ngo ni amagambo yanjye cyangwa se ndi no kubeshya murakoze perezida w'urukiko ku mijambo mbanze mbashimire kubwo icyizere mwangiriye kandi n'iby'agaciro nk'inyangamugayo muri uno mudugudu nukuri nge rero bitewe n'icyanzanye ni ugutanga ubuhamya bw'ibyabaye muri ako kabari nubwo ntajya njya mu kabari uwo munsi nawe n'inshuti yanjye irambwira ngo reka ngusohokane nanjye nk'umuntu utajya ujyayo nari mfite amatsiko yo kumenya aha mutanga ubuhamya rero ndagira ngo urase ku ntego kugira ngo turusheho kugenda dukorana neza cyane witegereje umusirikare ukimubona kuri uwo munsi muri iryo joro wabonye ari umuntu w'inyangamugayo uvuga ngo afite ubunyamwuga muri we ni ukuvuga ngo ntabeshye nk'inyangamugayo uyu musirikare akihagera wabonaga yitonda nanjye nkavuga ati uriya ni umwana w'igihugu ariko uko amasaha yagiye yicuma agurira abantu na wanywaho kamera yagiye izamuka reka nkunganira voilà atangira no kwiyenza nibyo naho nari ngeze muri ako kanya nibwo hahise haza umukobwa mwiza w'ikimero aha noneho yari afite ikimero akagira n'ikibero noneho mu kwinjira perezida w'urukiko ako kantu kumve ibintu by'ikibero ibintu ngo by'iki ngo ibintu byo kudedera ukumva abantu biri kugana bari gusa n'abantu bari gushaka ibintu bashinja uno muntu ariko bitigeze bibaho wese ukubishaka yakwa perezida w'urukiko uyu mugabo mwamudukije koko naceceke ariko ubugambo budafite ishingiro komereza wese ukubishaka nicyo navugaga wibuke ko nakubwiye ko ukomeza kunzana ndagukubita itafari ngebyo navuze ngo nzana ariko nziri ukuri mbo nari nyikomeza ubuhamya bwanjye ni ukuvuga ngo uriya mukobwa akihagera yasanze kamera y'uriya musirikare yazamutse urumva bikubitana n'uko yari afite umujinya niba bari yaragaruje bakamugarura nabi simbizi ariko ngiye nari ndaho ndi kunywa agafanta urumva nibwo umukobwa yatambutse uriya musirikare abamukubise ku kibuno aha voilà voilà c'est ça vraiment wabyumvise neza aho ngaho rero n'uruzinge niyo byose atangirira ahahubwo ubwo nibwo ubuhamya rero n'ubutangiye nyabwo agikubita ku kibuno rero yamukubise ku kibuno nacyo kiradedera yamukubise ku kibuno cyoroshye kubi cyaradedeye kidedeye umukobwa arihangana
umusirikare ntabwo yanyuzwe yongera amukubitaho ukumukubita umukobwa yindukirana umujinya ahita mutuka ibitutsi ntasubiramo urumva ariko arinde wenderanyije yari umusirikare ushatse wanakicarira nese ubwo hari ikindi mubaza koko ibyo byarangiye umusirikare ari munyujije president w'urukiko ako kantu ko kuba waca ku muntu kaba wakubita gashyi n'urucabara nabyo ni ibintu bisanzwe bikunda kubaho ahubwo ko suba mwavuka wagiye wihanga ko twabasabye mu munsi kaje kuzana umutanga bamwe nkaho uhagurutse ndugwaisha nyuma yo kwiyumvira ubuhamya gurucabana rwose nta na comment nta na kadomo washyiraho birarangiye rwose uyu mugabo ni ya myaka twamusabiye 35 kugeza kuri senkande kuko rwose yarahemutse cyane murakoze umva muri kamagambo yanyu ngaho nawe utanga ibimenyetso byawe president w'urukiko nanye ndagira ngo ngusabe kuba wenda mwamu mwanya nanjye nkagira ibibazo mbaza uriya mutanga buhamye maze gutanga ubamye uriya twicajije se uriya rwose nacyo niba mugarura mu magambo makeye sawa sawa murakoze cyane ahaguruka nkubaze yakwa president w'urukiko se kutange kubyivangamo nako natse uburenganzira itonde wabgatse uyarabugwa no rwenge ndabukwira president w'urukiko akusi se bungaho wowe ushinzwe itumanga yakwa president w'urukiko ngewe n'ikifuzo mfite kandi numba cyakabaye nitegeko nukuvuga ngo uyu mutanga bamwe wanje aragesubiza ibazo nchaka gusa ibyo ntashaka nagare ubisubize president w'urukiko nuko ngo kumuba civile mukora oya kuba datanga ubamya ntacyo bitwaye voilà babyemewe ariko twamugize president twamubonye hanyuma wa mugabo we wavuze yuko wabonye sergeant Pascal aza mukaba ese yaje usanga uri kunywa cyangwa yaje asanga utarangwa icyo wagisubiza nta kibazo yaje asanga ndi kumwe yaje asanga uri kumwe president w'urukiko ko kano wakumvishe yaje asanga mwagafana ibyo nawe abikubajije twakubajije ko yasanze gusuri kunywa hanyuma se nyuma yuko unywa ako kabari hari arimo abantu bangana bate icyo nushaka kwifata nto gisubiza ariko se urumva makuru turi bubone ari harimo aba urashaka ukicyuza mu rukiko kandi nta makuru ufite amakuru se bashakiramo hano cyabaza we ko washakiye hangaza se birakureye rata dusubize wende ubwo birakureye yenda abantu simbazi uko banganaga ariko hari harimo abantu wanywe fantasy ingahe babari ufikira utakimubwira president w'urukiko no se urumva runo rukiko rubugende gute mugiye uno mushinja cyadashaka ko banasubize wanywe fantasy ingahe ibyo se nabyo biriciperereza yende ibuka ko nanywe fantasy ariko sinzi umubare ubwo zirenze imwe sinzi uko umubare ujye unywa ku nzoga oya president w'urukiko wanywa guhumwe bwoko bwa fanta icyo kigabo kireka urongera kumusubiza ubwo ni urahembesha ni urabari boss wawe president w'urukiko urumva ibyo bintu ndi kukubaza wanywa guhumwe bwoko bwa fanta ntago nibuka ariko nanywa ga fanta n'ose ni gute waba utibuka ubwoko bwa fanta wanywa ukaza kwibuka umuntu barashe ukibuka ngo imbunda yamurashe ukibuka warashe wari yaciyeho iminsi ariko se nyi kwa president n'ose iyo minsi yaciyeho wibagirwa n'ubwoko bwa fanta wanywa ni ibintu bitugenisha he ubwoko bwa fanta nicyo cyose urukiko umuntu yavuye wagiye kuramira igifu birangira iyo wagiye na fanta yaragiye kunywa birangira yowe wahantu ngo yari yicaye uwo muntu yamenye gute ko sergeant yaje mu rukiko bikarangira ikibazo ko ari inyota nari mfite ikibazo ni fanta nari ngiye none se ko wavuze ko utanywa inzoga ku cyuka kwa nywe fanta kuko utari kwibuka ko kwenda kwa nywe n'inzoga ayo yatuma umuntu acanganyukirwa ni gute umwira ngo ujana uri ubusakiza uyu munsi prata w'ukika ku kantu kumve ko umuntu yaracanganyikiwe bivuze ngo yahise arwara bamujyana kwa muganga none yakiza azahanga mu rukiko urumva ibyo barabeshya ndi muzima iyo mwagiye fanta rero nanywa gafanta orange orange ako sinye kwa president w'urukiko ko bise nkaho bari gutera ubwoba umutanga buhamye ntabwo nakihangana reka president w'urukiko nakubwiye ngo uyu mushinja cyane mukubita itafari ntimugire ngo ni ibindi bintu arimo arayobya icyo bita iperereza turi gukorera ahangaha nose ko waranywa gafanta orange ikigaragara kugira ngo ucunge ku muntu ukuntu umuntu yaje akinjira akabanza kukurumva sergeant urumva yaraje arabanza arya akazi ki aratemberamo aho ngaho gakeye gakeya byumvikane ko wari uhari uri no kumucunga iyi ni namaneko urukuyumva nge ntago namucunga none se ni gute wahise ubona se mu kabari habamo abantu babiri gusa murase ku ntego mwarambiranye rwose okay hanyuma se ko sergeant ajya kunywa inzoga nta myenda ya gisirikare yari yambaye ubwo we niki ko ari we wamurashe ariko uyu munsi yaje yambaye bivuze ngo aka kanya nibwo umenye warashoriwe yakwa president w'urukiko urikumva ko abantu barimo baraterateranya ikindi kandi president nta musivile utunga imbunda nese ko yaje atambaye nyine ubwo niki ko yaje atambaye ariko yaramurashe mbona umuntu yambaye ukabona umuntu ari kurasa ubwo se ari umunyero ndo ufite imbunda wabonye uyu mugabo murakoze cyane rwose president w'urukiko urana ko urabona icya mbere ndi aho ubundi nge ndimo ndahangana urabaze urabaze cyo nge ndimo ndahangana urabaze cyo urabaze urabaze ndo mwacyamani mwacyamani urabona tandige mushyize cyane mwabuka mwitseri wese cyari mwana ukuboko turaraguha mwitseri we watujuka abantu kwa nyumba ndimo ndatagamo nango bitemo urukiko ukuboko ntago ntago shinguzemo ukiraho ngaho tari kwa hagutse kuko yaraguhaguye cyese kasegura araguhaguye agukuye mwitseri aragucumukoye rwose uzi ndambiwe amatiku y'umwavoka n'umushinja cyaha no mu rubanza
rero urubanza nge kurwicira ku ngugu nkurikije ko ntabimenyetse umutanga ubwo mwazanye ibintu by'iterabwoba no gushaka kurwanira no muri kiki uru rubanza rwanze gutya uyu musirikare ushinjwa icyaha cy'uko yaba yararashe umukobwa abahuriye mu kabari nkinge kumenyetso byatanzwe ku ruhande rw'umushinjacyaha yatanze ibimenyetso biri hejuru ku by'umwavoka wagombaga kuburanira uno musirikare warashe umukobwa urubanza turwanze gutya wa musirikare we rero iruhukire mu mahoro ni imyaka 35 iranzwe.